Mwiriwe neza nshuti zacu zikurikirana Shema Patino cyangwa se Patino Comedy. Mwari mwarifuje ko tubereka ubuzima bw'abakinnyi bakina muri Patino Comedy nyuma ya kamera cyangwa se nyuma y'akazi bakora. Rero uyu munsi twavuze ngo reka tubereke ubuzima babayemo. Niyo mpamvu nafashe kameramani wanjye ndavuga ni reka mbatungure buri umwe wese ugende umenya uko abayeho. Hari abakora utuzi twinshi, gukoropa, guteka, koza ibyombo ndetse n'ibindi. Ese uri tayari kugira ngo urebe ubuzima bw'umukinnyi ukunda, umwe mu bakinnyi bakina muri Patino Comedy? Nguhaye ikaze mu rugo iwacu. Ni karibu. Aha, uri kubona twebwe dufite inkoko iwacu, tumeze neza cyane. Uri kubona kubera ko badukangura korora amatungo magufi mu rugo iwacu. Ndagiye namwereka utuntu mu rugo. Kanze mbereke umuntu umwe mu bantu bakina muri Patino ari koza icyombo. Hehe, tuguye kuri Olomide. Olomide ni umuntu umwe mu bantu boza icyombo mu rugo. Wamubonye? Reba Olomide. Nta kindi nyine. Twifuje kugira ngo twerekane ubuzima bwawe inyuma ya kamera. Si umunsi shuti yari ari mwana. Muri kumwe cyangwa muri gukina amazi? Oya, nta gukina. Abantu bifuje kugira ngo tubereke ubuzima mubayemo bwa buri munsi inyuma ya kamera. Niho twavuze ngo reka uyu munsi tubatungure, tugende twerekana akazi kawe. None se ntabwo wemera ko ari wowe woza icyombo mu rugo? None se kuba mbyuza ko biba bigomba kuba bizwi nanjye, ariko nta n'ubwo ukina uzi ibyombo rata mu busanzwe. Ariko none niko kano kantu b'unkuri ntakaba ari sababu. Oya, niko. None se kankubaze. Ntabwo washaka umwanya ko twiriwe hano n'ubundi nta kintu nda turi gukora, tukicara nk'ahantu wenda ukaza mukatuganirizaho bikeya, ariko none utansanze wenda ndi kukoza nk'ibyombo. Ukambwira ati hanaguye injerekani, sibyo? None se ntabwo ujya ukora ama interview? Ndayakora. Urayakora? Cyane. None se ubwo ngiye nkagufata nkakubwira ngo genda wambare neza uze dukore n'ubundi twaba dukoze za interview bisanzwe? None se nyine. Oya, none se bihuriye n'ibi. Abantu bakeneye kugira ngo bamenye. Bamenye ko uzi ibyombo se? Olomide inyuma ya kamera cyangwa se inyuma y'ama interview ni umuntu ubayeho gusa. Umuntu ukeneye kumenya imbere inyuma kamera ukuntu mbayeho, si iby'umwana. Wenda abakeneye kureba ese iyo atarimo arakora abayicaye ari mu bikimba, ndiya filime ndi kwinywera akantu mfana imipira, ariko koza ibyombo bro, wibaza nawe nkwicaje hano? None se ntabwo wemera ko hari abantu wenspira, abantu bagukunda bagukurikira? Ubu se mpaye muri seri mumbwire mwe mu bintu muri gukamera murabinyura se muri seri? Ahubwo komeza wagakwiye kuvuga bakanareba n'ukuntu woza neza icyo warasaze gakeze n'ukuntu uri kuneza abantu. Umwana oya, ntabwo ari ukuguteza abantu. Ni ukuri abanyarwanda bose, abantu bankunda, nta muntu ukeneye kumenya ko nuzi ibyombo. None se akazi ko koza icyombo hari ubwo gasuzuguritse? Ntabwo gasuzuguritse kuko mba ndi mu rugo nabyoza. Wakwe nese wowe kankubaza umuntekereza yarazi ko nuzi ibyombo? Nta nubwo byose ni ukuba ngubu ni kubikora nyine. Ok, noneho sasa icyo kintu atarakuziho nicyo ni kugira ngo abe yakubona kugira ngo nawe none se nakankamenye ndi nko muri siporo ugaba ati ajya anakora siporo. Ajya anakora siporo. Rero hari umwana hariya wenda wo mu bakire cyangwa se no mu bundi buzima ukora siporo, uko ubyumva nta kintu waba umuhinduyeho. Ariko hari abana bitewe no mwaje kunkamera se ngo mpindure abantu. Ibyo nimindire siwone ibu wabo batahinde ninge uri umuhinde. Ubu ko ni ibintu bimeze buriya twaje gusanga, niyo mpamvu uzabona wenda bamwe na bamwe bafata abastari bakavuga ngo reka tubajyane ahantu mu kangurambaga uri kumva. Nta kintu ni ukugira ngo wa muntu bajye gushishikariza abantu gukora, sibyo? Uri kumva? Ariko rero nawe niba ukurikirana ibiganiro, nta mustari batumiye ngo ajye gukangura urubyiruko koza ibyombo. Oya, nawe rero kunsanga ndi koza ibyombo wari kumbwiye ati fata byibuze nk'isuka tujye guhingira nk'umuturage, sibyo? Tujye tuvata inyuma ya kamera dufasha n'abantu, sibyo? Olomide mana unyihanganiye nyine. Oya, ntabyo kwihangana n'ese ko wamaze kunkira hanze ubundi kwihangana. Ariko rero ducishije makeya twebwe twagira ngo dusangize abantu ubuzima bwa Olomide. Ni umuntu ubayeho gute ubundi tuganirize umunsi wawe ubuteguye ute kuri wowe? Shangiye rero bitewe n'uko iwacu twavutse tubayeho ubuzima busanzwe, ntabwo ngende nye kuba ngo ndategura umunsi wanjye umeze ute. Iyo nyine nta shuti mba ndi mu buzima busanzwe bwo mu rugo kwirirwa nirebera muvi nanone wenda cyangwa se wenda ukansanga nyine nibereye muri kano kazi nsanzemo, ntabwo ariko nkora cyane. Ariko nyine ni nk'aho ari njye wuza n'ibyombo mu rugo nyine tubona gakobwa dufite ni gatoya ntabwo karabimenya koza ibyombo. None se nimba nabanga iyo urangije koza icyombo ni ikihe kindi ukora?
Shaka iwacu nyine kuko turi benshi nta akazi kenshi kaba kavuna ni rwongo niba nogije nk'ibyombo akazi kanye kaba karangiye izindi zaba ari gahunda zisanzwe najye mu bisanzwe nyine by'abantu murakoze cyane icyo twashaka kumenya ni uburyo kigozamo icyombo kandi twabibonye abantu badukurikiranye bari kubibona ahubwo nagira ngo nkubaze akantu cyangwa se nkubaze umuntu uri kumva umuntu witwa Kembo yabari Kembo se ara inyuma nawe yari mutundi turimo turanga gusa bose nziko muri umukore nk'ibi ye muramfatiranye ku butanza ibishyura papa none se bafite amahane akuze utayagize wowe ibi ni ibintu ukwere kunzanga mu mwana okay reka tubireke none usasa mwayibonye ni umusore wacu yitwa Olomide ni wa muntu woza icyombo mu rugo niwe nyiri cyombo nyiri gikombe uri kubyumva nyiri sahane arabyoze none sasa reka twebwe twuje kureba ese Kembo we ari gukora iki turacyakomeje rero kubereka abantu bari mu rugo iwacu kwari turi gushaka Kembo twamubuze ahantu twari tuvuye bari baturangiye none turi kugenda tumushakisha paka tumuguyeho mumenye icyo Kembo nawe ari gukora twagiye Reka turebe aha ndi kumubona arahe funika rimwe haya Kembo ari gukubura dore Kembo noneho sasa Kembo ari gukubura aka urwona kafite igitiyo n'umweyo ari gukora hafi y'ubwiherero bise n'umuka ni nibi Kembo turi kwerekana ubuzima bwacu inyuma ya kamera nyuma yo gukina oya so ubuzima bwacu ni ngombwa ra ubuzima ni ngombwa oya ni ngombwa ubwo tubwire akazi ukora ubyo gukora amasuku kuri toilet yose oya mu rugo kuko bari nje umuntu hari nyine ugomba kubikora ahundi nose babikoresha nde wundi atari nge ubikoze mama saze gukubura mari kandi yarambyaye umubyeyi ngomba agomba kugera mu zabukuru nka mu ruhura none se wumva gute gukubura umustari nkawe ni gute ubyumva iyo ubyutse kubura na mu nagakobwa si naga shobora kuba kakunyuraho kagasanga uri gukubura iyo nageze mu rugo nta by'ubustari bihaba mu rugo imbere ya papa na mama umustari mukuru mu rugo rwe rwose abari papa na mama udatungurwa nabandi ugiye ubagoho gake gake da ubu turimo turakubura bari n'uri ukoza ibyombo ari wagiye kuzana amazi hari uri bupige hari uri bukorope hari uri umese agakobwo ntago natere itanu hafi nabamenye mu bakwe reka ngomba gutereta izo za Remera nkajya Kicukiro nkajya nyine ahantu nkawo ntazakubita kusa ubwo wowe ngo nizere ko aya makuru yo nayo ni danje twihuse none okay Kembo nge nagira ngo usangize abantu ubuzima bwawe inyuma ya kamera ukubayeho inyuma ya kamera nta magambo menshi ubundi abari gutya inyuma ya kamera nta magambo menshi abari gutya kugiye kuvuga ngo inyuma ya kamera baravuga ngo ubundi ngagasore katirariye ni karungura inkumi ubundi kugatumika akazi ariko mukanya nahita na micyango cya woji kinyamirambo ubundi yite ngenda ndyoshya rwose ako gakobwa nako turi buhure n'imbara akirimera cyangwa ka Kicukiro ahubwo n'ukukize hanze nicyo kibazo aya makuru nizere ko utazapfa kwerekana ibintu bigize icyo ari ku nyuma ya kamera nta bindi bikaze oya birajya kuri raca n'ibyibushe yacu Shema Patine ubwo ikintu nababwira rero ni wabo umustari muri experience iri hano mu isi kazi ni kazi tumika kazi wowe wivuga ngo uri umustari none se umustari bidafite icyo birimo birakora byo gira ngo birarya umustari mane umustari mu mufuko umustari no munda tumike n'akazi ka okay ukomeze kubure wakoze cyane kutwereka akazi ukubura ah udatunga urguhuye na Patino navuye gushitura amazi ahubwo sari merutse katari muri gubyura giye kuzana amazi nawe ahubwo urakoze cyane okay komeza akazi sasa rero tubonye dore kubona ko umusore wacu Kembo arimo gukubura rikubona ko ari mwenye wa kazi ari gukora akazi none sasa reka tuze turebe umuntu witwa Patino ni karibu dukomeze none sasa tugiye gushaka umuntu witwa Patino uri tayari
kubera ko twagize mu rugo hose twamaje kubona Olomide tubona Kembo none sasa Kembo yaratubwiye ko Patino yagiye kuvoma none sasa reka tujye kumushaka ku ivomero aho yagiye kuvoma dukomeze urugendo rwacu ha uri kubona ko dutuye mu makaritsiye meza cyane aya na makaritsiye aryoshye koko kubona ko hano ni muri karitsiye ziwacu ahangaha bahita Imatimba ebwana wewe tugomba kukwereka ubuzima bw'abantu bugiye butandukanye uyu munsi ni urugendo rukomeye ndetse rukomeye cyane tugiye guhiga none umuntu bita Patino ngo yagiye kuvoma twakomeje arwana duzio arwana ahantu bavoma ubanza ari kure bro kuna ibintu bimeze bimeze gute bro ni fresh Hari shuti se? Irahari nyine none se sibyo ninge kureba Patino ngo tubipange Imani tubyose. Oya mani none se. Ari ya sahubwo. Eh? Patino ari. Bari batubwiye ngo agiye kuvoma mama. Ari kuza ko mwasaze Patino safa mu iki gitondo ndiba babwiye ko yavoma. Yahubwo rekanye ko. Umva se umva se nyine tukuvuga umva nyine tukuvugisha. Inkuru mukuri. Uramvugisha iki? Umva nyine reka. Ibintu muri gushutinga nge sima. Oya nyine reka nkubwire. Nge nafashe umva se nge nafashe umva se umva ari umva ari ko garukano. Ako se garukano. Ako se renzo weho. We umva se. Waje ngakubwira ariko mani. Umva ko Umva ariko wowe ngwino ugaruka hano nkubwire. Eh? Ako, ay Renzo. Renzo. Garuka hano mani nkubwire. Umva se ari umva se wowe ngwino wewe urasanga ari ibintu byingira kamara ariko mani. Aya ariko ngwino. Umva se. Mani wowe harakantu twari turi gukora uri kubyumva kugira ngo ubyumve neza. Twebwe twari turi kugira ngo twerekane ubuzima. Bw'abakinnyi bakina muri Patino Comedy inyuma ya kamera ukuntu ibintu bimeze. Wowe ngwino ako mani ngwino tuvugane wowe mani bro. Wowe azagiye ureka mani. Eh? Ako wo uri kubona ni ngombwa oya nagara amakosa mani bro. Umva nyine ukuntu ibintu bimeze. Kubera ko abafana badukurikirana basabye ko tugomba kuba twakwerekana ubuzima bw'abakinnyi bakina muri Patino Comedy inyuma ya kamera ukuntu bababayeho ukumva niyo mpamvu rero nge nafashe kameramani wanjye ndavuga ati bo reka nge nemere nishyireho igisasu ngende nungura buri mukinnyi ndetse no kugera kuri boss Patino ubuse nibaze Patino wowe n'umugera gukorera ibi ngari kiko nchimye ko twe no twakoye yewe wenda reka tugire ese ubundi mani warugiye he bro nyine narenge kuri Patino ko nge ntunguye no kumva umbwira ngo agiye kuvoma mani mu rugo nabana baba bariyo bose ahubwo ngenda byemera nuko ngeze ku mugezi nkari aho hari kuvuga umva nyine uko yagiye kuvoma umva se nyine uko umva nyine uzi ko yakamejeje umva nyine uko ni ibintu bimeze none sasa ngewe turuye nawe reka tureke ibya Patino ubundi wowe uri kujya uri kuva nyine ngera nimvuye home to wari kureba Patino kwa kuyu munsi mu gitondo dufite shoot twari dufite shoot imana ngiye kurangwa dushu turebe niba turi shooting dukore kandi dukomeze none se kugira ngo ikomereze akazi kawe ndetse ugiye no kureba uwo Patino sinzi ariko nimba uri bumusange mu rugo kuko numvishe Kembo ambwiye ko yagiye kuvoma niba mumbwira ko yagiye kuvoma bavoma ndahazi ndamusangayo noneho sasa ngiye nagira ngo unyibwirire wowe nkarenzo ariko umva wowe nkarenzo ubayeho gute ukumva ni tubaye mu mwanya usanzwe urumva nyuma yo gushutinga tuba dufite indi mirimo dukora inyuma nk'ubu nkanye ndi umukozi mwiza w'intebe ni wowe ushira mbese ni wowe utuma twicara ahantu heza ahantu heza intebe washaka yose nayigukorera ahubwo bibaye byiza ufite iyo gahunda waza nshaka tukavuga none se nyuma yo gukora izo ntebe mani ndi umuntu usanzwe mu rugo nk'uko umva Patino ko yagiye kuvoma ndavoma guteka turateka urateka turanabizi nabyo reka tuzagira ngo ntabwo tubizi turabizi none se ujye usenga se kuko uyu munsi turi ku cyumweru munsi tutari ku cyumweru ariko nyine bite na gahunda nakubwiraga akazi ni akambere ubundi tugiye kujya gusa none se ahantu bagiye kuvomera ni abantu bagiye kuvomera ahubwo mwarimu nayo byo do tambitsemo ari ahibyo ukazabuka inyuma y'inzu hari y'umuhondo naho hafi ya kameramani wumvishe ko twayobye none uwo sasa weho urakoze bro Yes, you need Lenzo boy. Akina muri Patino Comedy. Twebwe twakomeje turi kugira ngo ngende mwereka umwe mu bamwe mu bakinnyi ba Patino. Ese baba babayeho gute inyuma ya kamera? Ni gute babayeho ariko nange imyambarire yange iyo ndi mu rugo. Mba nambaye bitandukanye urusiripa. Iki ewana. Urikumva? Okay. Ngwino tugende twihuta wana. Noneho sasa twebwe reka turebe tuje kureba Patino. Aho yaje kuvomera dore ni hano niho batubwiye aha dore ngura turi kumubona noneho sasa twebwe icyo tugomba kuba twakora ni iki reka tumutegereze aha ngandi kubona agiye kuza
afite amajerekani koko umve ngo kubera ko ari umustari ijerekani bayikubye uri kumva iri gutupira kandi twebwe ubundi mu rugo mani niyazagira ukubeshya ikijerekani n'umubore ariko iyo yagiye kuvoma baragakuba kugira ngo agende yerekana ko isuka ari yose reka ture asubundi we kari gutinda ko ari gutinda kandi twebwe turi kugira ngo tuze kumugwaho twumva dore nguri umuntu wa mbere watwari dutegereje ni Patino dore ko yavuye kuvoma nkumbwe kuri bya iboro umwana utwara none nibyo nyine ni mama na Jizo ukumva oya nibyo none mama umwana mama umwangiye mana igitekerezo oya none ukumva ayiwe umwana abantu bakunze twari twabyumvikanye twari twize ko tuzaherekana ubuzima bw'abakinnyi ariko rero nata abantu bakuri iki kiganiro umwana cyabize ibiryo umwana ndakwirukanye wowe nakuzanya ko umwana ako nyine reka ngubwi none se ako ariko ikintu twatwa abantu ku mutwe twabipanze umwana ubonangiye ibintu umwana we nakuzongera gukina ngashize none se twavuze rata namwe ati kino gitekerezo tuzagikora ariko ndababwira ati njye uzagikora kuko ari njye wari wakizanye nyine tuzaza tubacemo nyine turi kumu ubuzima baba bumeze ariko abari njye nyine uzaza gukora nk'uko kazi uri mu rugo none wowe none se uri kumva wari kwandika ngo biryo ngo rebakaza akora bakamureba ariko bavuze ngo Patino reba ibintu akora akureba mana kandi hari benshi wakwespira none se iki gitekerezo nacyo kubwi mwana nibona rwajeze umwana uyu nta nubwo asanzwe akamera nyine iyo njize mwana ni uri muri kamera yo iyo duhamagara niyo raji wari kubimenya rero ngewe ndavuze nti reka mbwire Jizo ubundi sasa tubazengurukemo rata nkibaza impamvu wa Rumide yari amarambwira ngo sango nawe ngo biraje ngibikise mwana ngo biraje nawe ngo ubibone ako Rumide yewe we kwari nyine yari koze cyo mana mwagese mwashize hanze mwe kwa mugu yari koze cyombo kembo yo umve ngo yarari gutunganya kuri toilet cyazo nyine ndabishimye ariko nago narinzika rimwe bwo muri bugikore mwana nzika ikiganda nge zagikora tu gatwara bipanze naho urabizi ndavuga nyine tuzanzabacamo iki niki twerekana ubuzima bwacu ariko ari nge wagikoze cyangwa nyine nge nerekana ko ari nge wakoze ikiganiro ariko mutamfashe nyine ngo nanyine okay nta nubwo ndari ibintu bikaze yako kwa majerekare bro eh nabwo ruzi ko njya kuvoma mwana eh ku ijerekani yawe eh mwana cyaze nyine nsawa bigenze neza murantungwe ariko nanjye nzategura indi mwana nzategura indi nzategura indi bro noneho sasa twebwe twagira ngo nyine bitewe nawe urabizi twagira ngo ube waganiza nko ku bantu nyine okay we ndo ya kamera ubayeho gute Patino gahunda zawe barizi Patino nyine dukora video z'urwenya nibisanzwe ndo munyeshuri sinzi abandi nimba bari babasobanuye bitewe nuko twavuze ngo tuzagenda tubikora bwababajije eh twababajije mwabajije okay Patino nyine mwana rero ko abantu muzana ku mwana wa Bolt turi kuvoma eh ndagaca nuvuga ngo ndo munyeshuri ndi mu ndasoze akazi dukore rero kandi nako kubakinira nyine no ma video na kandi kazi runaka yenda tuvuga ngo kahatari dukora kandi twavuga ngo kavamo inyungu nawe no gukora ama video y'urwenya ubwizindi gahunda yo nta shooting dufite umunsi kwa twa dufite shooting sinzi haje mi bibazo oya twakubitanye na Renzo Renzo twakubitanye na wawe ubwo ni nabi bagiye kumukubwira na Renzo mwa Renzo twakubitanye nawe tuje kukureba rukumva ubungo ari mu yarazi ko Jizo nawe urumuhe mwana mwana Jizo niwe wihisha inyuma ya bino bintu n'umugambanyi wa danje yumba nufa ngo umunsi twa dufite shooting ariko hari ibyuma dukoresha nyine kimwe cyagize ikibazo mu gitondo tugiye gukora ubwo rero turavuga ati reka tuba tubisubitse tuzakora video ejo nyine ariko ntago umunsi nyine twari gukora tu sinibira na ntungwe nyine kwa mu muhise muza agire gutya tu usibye se kujya kuvoma ene ufunga ubundi nakaye kandi kazi ukora mu rugo ufunga ubundi ikintu biteye n'abantu badukurikirana riga ku umustari ntabwo bikuraho kuri umuntu ku umustari ntibigukuraho inshingano ntibikuraho n'akazi ko gukora nimba uri umustari ngo ntiwakora ibikazi ko mu rugo ntiwakoza ibyombo ntiwakubura ntiwakoropa
nyine ibyo no sinzi nago navuga ngo nubujije ariko harimo n'imibare mike yatuma kwira ko wowe ibyo ukora ntibihindura uko ugomba kubana n'abandi bantu akazi kagasanzwe ko mu rugo ni kuvuga ngo twebwe nyine abantu bose tubana mu rugo nawe urabizi nawe turabana hari njyewe wowe Olomide Jizo Gringo Tsuki na Bastoni duturanye na Barenzo barabade abandi wenda bagiye babakuremo gake ariko nkuvuga ngo iyo atari umunsi wa shooting tukaba nta n'ishuri dufite kuko urumva nka Kemba asoje ishuri ejo bundi abandi bo ndakeka nta kazi baba bafite nyine kandi so urabyuka mu gitondo ugakora akazi gasanzwe nyine mu rugo tudufite amazi ariko iyo amazi yabuze nyine abantu dutuye twebwe amazi ari ubwo ajya abura rimwe na rimwe ariko ntabwo ari buri gihe hari ubwo ajya abura iyo abuze rero nta mazi ahari cyo kuvoma nk'uko Olomide bamwe ngo asanze ari koza ibyombo kuvuga ngo niko kazi ke nyine arabyuka ari kubyuka nta bindi bintu bihari nta shuri kuko ni umunyeshuri akoza ibyombo akabona kujya ku ishuri cyangwa akazi kubyuza akarutse ubwo niba buri munsi nyine tu so Kembo we Kembo kenshi akunda guteka oye twasanze ariko ari gutunganya kuri toilette yarari kwaharura na Kembo rero we Kembo ubundi nduvuga ngo ako kazi ko gukora nk'amasomo mu rugo gukubura guharura akenshi gukoropa nura mu bugita ngo ni jiza mwana jiza mwana uriye uri gukamera tu abantu bazi jiza baramuzi n'ubundi akenshi n'ukunda kubikora jizo nyine yuza ibyombo nako akunda gukora amasuku yo mu rugo agakoropa amashuka wenda akaba yayafura nyine akenshi urubikora Kembo we ajya abikorana nk'ukuntu nka jizo nawe yifitiye utundi tuzi nyine ntabwo twese dukora ibintu bimwe nyine tu hari ukuntu umuntu aba akora ibindi bintu nawe nk'uko ukora kandi kazi mu gihe tutari gukora ibi ngibi akaba wenda yaba yagiye nibwo wenda Kembo ubwo ahita ajya gukorera amasuku ubwo rero wenda Kembo nawe mpamvu yabigize ashobora kuba yabyutse wenda urumva uyu nguyu yari yaje gukamera niyo mpamvu jizo wishe akazi k'abandi mwana wishe akazi k'abandi ubwo Kembo ubwo uyu nguyu akenshi akunda guteka Olomide akabyuka akoza ibyombo ubwo njye nk'iyamazi yabuze nyine gutyo wenda kenshi nta wenda njye mbeshye navuga ngo kenshi bya danje wenda ngo nkunda kubikora ibi ngibi kubera ko mba mfite akazi kenshi nyine kwandika scripti kuzeditinga gushaka amalocation ariko nanjye kenshi ndateka mu rugo buriya nicyo kintu cya mbere nizwiho nyine tu nzwiho guteka kurusha abandi bantu bose kandi ntabyo nize ase ko numva imirimo mukora imirimo myinshi ngaho mu buzima busanzwe kwandika kugira ibyo bintu mubibasha gute kubihuza ntago rero biba binagoye nuko ntago biba bigoye nuko wenda abantu sinzi uburyo ndabo babifatamo kubera ko bisubyutse mu gitondo nta ubugeze umva umuntu wakora imirimo myinshi cyane mu rugo kubera ko wenda turi urumva turi na benshi akazi ko mu rugo mukagabanya katakarangira mu gihe gito cyane nimba njye nagiye nko kuvoma undi ari guteka undi ari koza ibyombo undi ari gukoropa undi ari kumesa urumva urenda akazi ko mu rugo kaba gashize kamwe ko kuvuga ngo twagiye ubwo akenshi tumara dufite umwanya wo gukora ibindi bintu bisanzwe wagiye muri gahunda ze ufite akandi kazi akajya kugakora ufite izindi nshingano n'akazi ujyamo utembera agatembera nuko nguko bimeze ntabwo bigorana tu ahubwo wenda ikintu akenshi kigorana aba ari ishuri kubera ko ishuri ryumva rimaramo umwanya munini cyane ako nyuma y'akazi turasanzwe dore noneho mumfashe rwose ntashyizeho ubutura umva ahubwo njyewe nagira ngo umbwire aka kazi muri kugakora mwese ngaho kugira iki kandi abizi ko mufite mushiki wanyu mutoya uriya mushiki wanyu waba ari gukora iki ko akazi kose mugakora tuki se mwamubajije we oya tuki we ntabwo twari twamubaza tukiga mu wa gatandatu primaire ubungubu akenshi we kubera wenda ari nabo abatanabizi bimenye turi abahungu bane n'umukobwa umwe njyewe ninjye ubanza agakurikiraho jizo urimo uradukamera agakurikiraho nako gringo agakurikiraho Kembo nako gringo siwe Kembo nyine njyewe jizo agakurikiraho gringo agakurikiraho Olomide na tuki wa gatanu urumva we akenshi kereka wenda nko kuba yafasha nka meri nyine utuntu two mu rugo dusanzwe wenda akaba yakora mu cyumba cye ntago kenshi tumuvunisha nyine tu urumva niwe mutoya bucura abantu umukobwa umwe mwana akuvunikira mu ikaye we kenshi nyine tuba tumubwira ati wegenda wige ariko bashobora kuba ari mu mafilime akenshi ukunda kuba ari muri filime kenshi cyane filime n'amakayi
n'imirimo isanzwe mu rugo nyine kugira ngo wenda tutavuge ngo none baje nyine to dufite umusaza uri uri kare bya danje mukanda nabereka mere turabereka mere na cyane uvuze mere none wasasa kubera ko twebwe natubabarire kuba twihaye urugo tuga introducing abantu ngari twe banyira urugo uri kumva none wasasa ugiye kudufasha twebwe tugiye kujyana none wasasa utwereke abandi basigaye abandi bantu basigaye nasize mu rugo hari hari abo ngaho uragiye mu kazi nyine bisanzwe Jiza ubwo nizere ko wakoropye. Ukamera urangiza gukamera mu gikoni wakoropa ukoropa mu byumba hose. Uvuga ngo mu rugo nasize haragiye kuza Stone we sinzi nimba nahari. Tukaturi gupanga ibintu byo kuzakora ejo nyine. Stone irenze urumva urambwe ngo yaje. Na ndakeka nta bandi bantu bahari sinzi nimba ari abandi bantu bahari kereka nimba baje nyuma amavuye ariko. Okay mu rugo akunda no kuzaba hari abantu benshi. Kenshi. Ene kindi cyose ndutanambajije nabari kumbaza hari abantu bajya bavuga ngo mu rugo mu mubayeho mute nyine tu iyo bitari mu kazi mu mubayeho mute dori nduri biri mu rugo none twatwateruye kuko ariko kenshi ntago nta nubwo dusara nyine byo kongo twasaza nyine wowe urabizi turi kusobanura abantu batabizi turaho dusanzwe nyine turablaga tugatera story tugakina nk'umwe mukanya nyine akenshi nyuma ya saa sita nta bindi bintu dufite byo gukora tujya gukina game nyine tu gukina game PlayStation cyangwa ufite gahunda zabo bakazijyamo abashaka kureba amafilimi nabo bakajya kuyareba nyine yo hantu bari moshini atandukanye nyine tu buri wese ubwo rero ndumva nta bindi ariko none wenda ahita mwirukana okay oya nzi ukuntu binagenda kwanza narivuye kuvuma kubera ko nawe sinaga waruhaje aya mashereka niwe ugiye guhita uyatwara bakunzi rero bari badukurikiye nanajya kuvoma kubera yuko biryo atari ahari rero ubwo ubwo bivuze ngo ikiganiro mise nyiyobora amazi nawe rero ubugiye guhita yatwara imbere cyane nk'ubuse twagiye ahubwo ubwo nugera imbere nanjye ndagutwara cyangwa reka mbanze babanze nta muntu wambara kostimu wabonye umuntu wambara kostimu akagenda ateruye amajerekani aha nk'uko bari bakoze ikiganiro bivuga kandi mikoro nyisubiza nirukana umukozi orohamo ngembe kubwa rata nyine yakoze ikiganiro cyiza ariko yanjyaniye ikiganiro fata push iyi ngiyi bayita imperekeza mu kazi atwikomereza ndakubabariye ntarebe mwana aho turabiganira inyuma y'akazi nk'uko yari yabibabwiye rero aka kanya stone nguyu stone v quarter turn ndabona wari waje man shooting yahagaze so nsoje ikiganiro atari nanjye wagitangije ihangane wantwari ikiganiro ariko ndanagushimira mana wakoze kabisa wakoze kugitegura bya refresh ni kuvuga ngo ubu ni ikintu kigezweho aka kanya iyi ni timu dufatanya mu buzima bwa buri munsi nyine dutegura zira comedy ubu njye na Stone tugiye kunozanoza banga twe dufite tuzakora nyine umunsi uzakurikira uwejo kuko ejo already irahari hari n'amamvu yari ari ahangaha narenzeho yari azi ko tugiye gushutinga so ubwo ubundi buzima bw'undi busanzwe twerekana ukuntu nyuma y'akazi ubwo noneho biba bimeze kuko amasaha agezweho nyine nawe kujya muri studio tugatanya tugakora twerekana uburyo dusabana n'ababyeyi mvuye na mary ntabwo tubaberetse ariko mu kiganiro gitaha nimba mubishaka muratubwira ati ntarebe muzadukora ikindi kiganiro ngo twereke twereke ukuntu nyine tubana tubana n'ababyeyi ahangaha uburyo tuganira nyine iyo akazi karangiye uburyo dusangira turi kunywa kurya n'iki ubwo byose ni mwebwe muzagira gute muzatubwira ati ibyo bintu turabikeneye ubwo bwari ubuzima rero bwacu bwerekana nyine nyuma y'akazi ukuntu tuba tubayeho turiyoroshya turi abantu basanzwe watwandikira tukakuvugisha wanatubwira ati mwazanze iwanjye twa twanagusura pfa kuba rwose watetse iyo watetse turahagera tukarya tukagushyigikira kugira ngo tutazagusuzugura gutetse ntiturye bigaragara nabi bisa nk'aho twagusuzugura ariko ntitujya dusuzugura turi abana beza so rero ikiganiro cyo nakagaruka turabakunda cyane ntabwo tujya dusigaza ntitwasuye ntabwo tujya dusigaza renzo ntajya asigaza nk'uko abivuze reka mbivuge wandeba neza ntabwo ujya nsigaza iryo ni ikosa iwacu batubujije bivuze ngo ntiwasura abantu batatetse batatetse se ubwo wujye he njye nabasura mutanu atetse ariko kugira ngo nabyemere ntabwo ndavana nariye dore mana nawe utanye nyine kunywa renzo mushobora no kudutumira twebwe kuko dushobora no kuza nyine niba tutatetse twanaza ariko nimo muzi ko mutatetse renzo ni muzamutumira so turabakunda cyane mukomeze mudushyigikire mu buzima bwa buri munsi God bless you all. Murebe ko nanjye ndarenganye nyiri ibyo.